Tokens overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Yesu umwami w'abami, Yesu we, ko wa mubyeyi. Ubu ni gutya mwirwa munyanagura ku bipangu byo mu mujyi? Hoya, turabi Nyarugenge nye. None se umaze akanya kangana iki aha ngaha? Kuva watangira kunyara rero. Yesu Kirisito, kwiga n'umusuzi nako ntuza wayumvise kakuka kahita mwami we Yesu, ni njye uciriye cyangwa uciriye amacandwe? Uciriye imisozi wisuraguraga. Yesu mwami, ariko nta kibazo byaguteye, ntacyo nisayidiraga nari Ndumva bigeza. None se mabuja, muragenda se mugiye muragenda? Ngiye Nyamasheke. Hejuru y'isoko rya Mugonero. Ngo inyamaki hejuru y'iki? Nyamasheke. Inyamasheke? Nyamasheke. Ubu se uri uw'inyamasheke se cyangwa ugiye gutabara? Iwe Nyarugenge ngiye gusura. Yesu we, yewe mabuja, ndagutwara rwose, nari naburaniwe n'ubundi rwose, wumve ngo ubu ngubu nturutse mu kanogo nje kunyara hano, ariko wumve ngo neza neza uruhago rwari rugiye gusandara. Ubu nyine None mpise- mwirirwa munyaragura ku bipangu by'abantu. Ntabwo rega ari ukunyaragura, nibwo bwa mbere mbikoze, ndakabyara abahungu n'abakobwa. Nibwo bwa mbere ubikoze? Kuri kwimana, ahantu ugiye nibwo bwa mbere njye ngo inyama y'iki? I Nyamasheke hejuru y'isoko rya Mugonero. Hejuru y'isoko rya Mugonero? Mm. Eh. Urandeba iki se? Reka ndebe ko nyine naza kugutwara. Ese abantu utwaye bose ubanza wabareba? Kugira ngo ndebe ko nibura utaza kuyikwamisha da ibiro Mbese ubwo uri kumpima ibiro mota? Narindi kumva teraho akaguru hano tugende turebe hano, teraho akaguru turebe da, mbona uko nguca amafaranga. Eh? Mota, urantwara cyane? Ndagutwara, ni ukuri kw'Imana, ni ukuri ndagutwara. Teraho akaguru ndebe ko bijyanye neza. Birajyana mota, birajyana. Mota, abamotari bo mu mujyi baranywa. Ndagutwara rwose, urampa 65,000. Mirongo ingahe? 65. Ubwo se ni Dayihatsu utwaye? Njyewe ntwaye moto, ariko ahantu nkujyanye birumvikana. Mbese njye mpimye ibiro 100 by'amakara? Ntabwo wapima ibiro 100, ariko ngenda nywa esanse nyinshi kandi nkujyanye kure. Eh? Ni ibiro 40. Niba untwara mbwira tugende, niba utantwara mbwira nshaka abandi bamotari baruzi. Ariko mabuja, reka nkutware Naguha rwose. 20,000. Iyi Nyamasheke harya ngo ni Nyakigori, ngo ni Nyamasheke? Nyamasheke, haruguru gato y'isoko rya Mugonera, kuri ya etaje ihari igeretse kane. Yesu ese habayo n'ama etaje rwose? Ngwino nkutware, ako si hano. Mota, mota, motari we! Ndagutwara, ngwino tugende. Mwara. Amba. Mwaragira vuba dore bari kumpamagara. Igira hino nyigushyiremo buhoro buhoro. Inshyiremo. Genda nyisusekamo kanzira. Gira ute? Genda nyigusosekamo buhoro buhoro. Wisesekamo? Iki se? Ikasike igize. Yagezemo? Yagezemo. Yagezemo, uri kuyumva neza? Ndi kuyumva moto. Ndi kuyumva. Ko yagezemo twagera. Tugende, gukerererwa. Ngaho ngwino caraho. Ngo wageze hano kare, Yesu umwami w'abami, aho ngaho icaraho. We, igira hino. Mota. Egera hino nanone. Ese mota, si uri ba bamotari b'abashurashuzi njya numva? Okadahaha ahaha, ab'i Nyarugenge twe turakabyara, ngewe rwose reka da. Inyamasheke iranyoye, iragiye, yewe we. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. So mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes. I ain't making mistakes like that. I'll put it on your face to make you Yewe ga yewe, ariko se mu by'ukuri ahantu koko igihe twagenda kuva mu gitondo? Karame karame mabuja, ni ukuri nananiwe, ari mu ipantaro nanako amaguru yananiwe, ari iki, nananiwe ku rwego utabitekerezamo rwose. Ni ukuri nananiwe. Yewe, mva, ni ukuri wa mubyeyi. Ariko se koko wa mubyeyi, ubu koko aha hantu ubu wanzanye, mu by'ukuri reba ukuntu uyu musozi uzamuka. Yesu mwa, ako se aha ni Nyamasheke wambwiye koko? Nyamasheke. Oya, nuko umva, reba, ni ukuri, reba moto ishizemo amazi. Hoya, moto yanjye ishizemo amazi, ni ukuri. Yahise amazi yawe. None se hasi haruguru isoko ry'i Nyamasheke wambwiye, si ngiyi ya etaje igeretse? Si ngiyi? Ni ukuri, reba neza neza, moto ishizemo amazi. Ni ukuri, reba uyu musozi ukuntu uterera. Hoya, twe tutaragerayo, twari kuzenguruka ruguru, tukazenguruka hirya iri, ariko reba moto ishizemo amazi. Ariko si ubu koko wa mubyeyi, ariko se uri umubyeyi cyangwa uri umukobwa? Wowe urabona ndi iki mbese? Ndabona uri imberabyombi rwose, ndabona waba mama w'abana banjye. Ariko ye baba we, ariko Imana irarema koko. Rwose mabuja, ni ukuri, reba moto ishizemo amazi neza. Mbese mota, amazi turayakura he? Amazi nyine turayashaka tuyashyiremo, nitutayabona wowe urayishakamo rwose. Oya mota, n'ubundi dore nari ngeze. Oya, ntabwo urava kuri moto. Oya, wiva kuri moto rwose, wiva kuri moto, urugendo ntabwo rurarangira. None se ya Nubwo etaje nakubwiye mbona? Oya, twari kuzenguruka tukagera rwose. None ubwo turabigenza ute? Ariko se mabuja, uri umukobwa, uri umugore, uri iki koko? Ko ndi kumva wagira ngo ndi gukora mu inono ye baba we. Ariko ye baba we, none se uri iki muri byose mu Ni by'ukuri? umukobwa. Yesu we, yoko nyegera, uri umukobwa, uri umukobwa. Mota, ariko nawe rero. Iye, ariko mana iyi, nanjye rero hari we yewe. Sinzi ukuntu umeze pe. Noneho rero ndi kumva ndi kugenda mpfa buhoro Mbese buhoro. uri gupfa n'uri gupfa n'amazi nayo wabuze yewe. Amazi yo ntabwo twayabura, turakora igishoboka cyose tuyabona. Mbese amazi turayakura he? Turayashaka rwose. None se ubu urabona twabigenza gute? Reba uyu musozi, reba uyu musozi, reba buryo wagira ngo mpagaze kuri Nyankunamirwa, cyangwa se nuriye Ntanga, cyangwa se wagira ngo mpagaze hejuru ya Karongi. None se turakurayo amazi? Nyegera, nkomeza unyegere, reka nze nkwereke ukuntu amazi turayabona wowe. Turayabona gute da? Reka nze, reka harya, none se harya iwanyu nta giti gihari cy'umuvumu ngo tugikorogoshore dushakemo amazi? Nkomeze ngikorogoshore Njyewe iwacu ko ari Nyarugenge, twaba turi Nyamasheke, ubwo urasubira i Harya Kigali. Harya kwa nyoko wanyu siho ugiye, kwa nyogosenge? Niho None se ubu ngiye. nta giti cy'umuvumu gihari ngo njye nkwereke ku buryo ngikorogoshora? Ntacyo ufite ngo ngikorogoshore ngire Mbese nshakemo mota, amazi? njye ngendana igiti. Igiti? Igiti gifite amazi kandi Wapi, igiti nta gihora giti mfite pe. Igiti ni ukuri gihorana amazi, nagikorogoshora nkayashakamo, rwose nayabona. Mbese igiti uragikura? None se ubu nyine bu moto ndayikura ahangaha kuko moto ndayikura ahangaha gutya? Ubu koko wanzanye mu rugendo rwa kure no uko ariko ye baba we. Mbese mota, ko ndi kumva ufite Ariko n'ibintu mu mufuka? Amazi? Akira ngo ariko nawe urampa amazi nushaka umpa y'ubugingo, ntabwo Amazi y'ubugingo se ndayakura he? Ntabwo mu giti yabura, nako mu giti uranyereka ntabwo yabura. Ngo vaho nkwereke. Uri kunyita igiti se? Oya, nari ndi kugira ngo nicyo ndi gukoraho, ariko ubu koko buse koko Mota, ngogera vuba tugende. Amazi ashizemo buru neza, wagira ngo neza yumye, kandi iyo yumye iba ishaka amazi. Mbese Buriya na kare niyo narinde gukuramo nagufasha yumagaye. iki ko nta kintu? Yumye burundu rwose, reba nawe, yumye nuko. Ni ukunyereka neza. Moto yumye burundu rwose, kandi iyo yumye iba ishaka amazi, kandi amazi yayo aba mu giti rwose, igiti gihorana amazi. Mota, nta mazi mfite, fata kasike yawe nigende. Mwishyure. Uranyishyura se twagezeyo? Nese uri kunsaba amazi? Amazi. Ngiye mfite amazi. None ubwo mva, reka nkubwire rwose, reba agatunda kanjye urakariye, ariko nari Ese nitwaje. si ukambaye None moto? moto, reba iyi moto yanjye yagagaye burundu. Ese iyi moto uko nta esanse ngiye ngira muri Oya. njye? Ntabwo ugira esanse, ariko ufite amazi, nako twayabona. Reka nkwereke, ngwino nkwereke, tujyane hariya inyuma ya kino giti, hano inyuma y'uno muvumo uyu waguye. Utwo ndabona ndadupfunyika tuzi, ndabona ndadupfunyika mu gashashi karimo hano. Ngwino nkwereke. Ishoka ndayambika agashashi, humura, ntabwo ndakomeza gukorogoshora Nese cyane. ariko nawe wancanze rwose. Oya, ntabwo nagucanze. Reka nkwereke ahubwo, reka nkwereke. Twihute, Mama twihute. yanjye. Twihute. Mata, nshyira hasi ye. Yewe. Motari we. Karame, reka nambare agashashi, nyapfunyikemo. Kanambara agashashi. Yesu Mwami. Kanambara agashashi. Motari we. Kanambara agashashi. Ariko se ko na ako, ariko se ko mwe.